Wiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ndabasuhuje. Ni Josue Murengezi umwarimu wanyu isomo ry'Ikinyarwanda kuri radio. Abana, mwakoze umukoro nabasigiye ubushize. Nizere ko mwese mwawukoze. Nyuma y'isomo muze kwereka umuntu mukuru muri kumwe kugira ngo abakosore. Nizere ko abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi kugira ngo babafashe. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Uyu munsi rero turaza gukora ibikorwa bitandukanye. Turaza kwibukiranya zimwe mu nkuru twize ubushize ndetse tunasubiremo bimwe mu bihekane twize. Murasabwa gutega amatwi mwitonze mukurikiza amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye? Ngaho nimureke dutangire. Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, niba mushobora kugera kuri murandasi ku rubuga rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB, arirwo e-learning.reb.rw, mushobora kureba igitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri ku rupapuro rwa 28 n'urupapuro rwa 29 ndetse no ku rupapuro rwa 30 n'urupapuro rwa 31 mukabona inkuru twasomye ubushize. Niba kandi utabashije kubikuraho, ntacyo bitwaye kuko n'ubundi urabasha gufasha umwana wawe udafite icyo gitabo. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Niba wishimye nkanjye ko mama si. Niba wishimye nkanjye ko mama si. Niba wishimye nkanjye. Niba wishimye nkanjye. Niba wishimye nkanjye ko mama si. Abana, mu masomo yatambutse nabasomeye inkuru zitandukanye. Mwaba mwibuka suko inkuru ebyiri duheruka kwiga vuba zitwa? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe amazina y'izo nkuru. Niba kandi uri wenyine, nabwo wavuga izina ry'izo nkuru mu ijwi riranguruye. Ni byiza cyane. Inkuru duheruka kwiga ni Nsukura umubiri wanjye, n'indi yitwa Bahorana Isuku. Ubu noneho tugiye kwibukiranya amasomo twigiye muri izo nkuru twize. Abana, ni irihe somo twakuye mu nkuru Nsukura umubiri wanjye? Reka nsubiremo. Inkuru Nsukura umubiri wanjye yatwigishije iki? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo wakuye muri iyo nkuru mu gihe twumva aka karirimbo. Ni byiza cyane. Twabonye ko tugomba kujya dusukura imibiri yacu. Niba ari cyo gisubizo mwari mwabonye ni byiza cyane. Reka noneho tujye mu nkuru ya kabiri. Ni irihe somo twakuye mu nkuru Bahorana Isuku? Reka nsubiremo. Inkuru Bahorana Isuku yatwigishije iki? Ngaho bwira n'undi igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe mu gihe twumva aka karirimbo. Murakoze cyane. Mu nkuru Bahorana Isuku, twizemo ko tugomba kugira isuku yaho tuba naho turara. Nizere ko mwese muri abana beza mugira isuku yaho muba naho murara. Si byose? Ayo rero ni amasomo meza twakuye muri izo nkuru duheruka kwiga. Nizere ko buri wese arimo kuyakurikiza. Niburakaye kubita ikirenge hasi. Niburakaye kubita ikirenge hasi. Niburakaye nkanjye.
rero tugiye kandi gusubiramo ibihekane bibiri duheruka kwiga. Abana, muze gukurikiza amabwiriza ndajya mbahaya buri gikorwa tuza gukora. Sibyo? Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, ibihekane tugiye gusubiramo n'abana muri iki kiganiro biboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cyo mwaka wa kabiri ku rupapuro rwa 84 n'urupapuro rwa 87. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa Rebu rwitwa e-learning.rebu.rw. Niba ubasha kugikuraho wakireba tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho ntugire impungenge, kuko uraza gushobora gufasha umwana wawe udafite icyo gitabo. Muribuka bimwe mu bihekane duheruka kwiga. Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe ibihekane duheruka kwiga. Ibihekane duheruka kwiga ni zwa na pfa. Reka dutangirire ku gihekane zwa. Muribuka ko igihekane zwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri. Igihekane zwa kigizwe n'ingombajwi za hamwe n'ingombajwi wa. Twabiteranya tugasoma zwa. Dufatanye gusubiramo igihekane zwa. Mureke ntangire. Igihekane zwa. Dufatanye gusubiramo twese igihekane zwa. Ngaho musubiremo mwenyine. None rero ndasaba buri wese gushaka amagambo arimo igihekane zwa. Ashobora kandi kuba amazina y'ibintu biri ruhande rwawe cyangwa se n'amazina y'ahantu. Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe ayo magambo mu gihe twumva aka karirimbo. Murakoze cyane. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane zwa harimo arazwi, guhazwa, ahazwe n'ayandi. Kwiga Ikinyarwanda. Igihekane cya kabiri ni pfa. Igihekane pfa kigizwe n'ingombajwi ebyiri pa na fa. Twaziteranya tugasoma pfa. Ngaho mureke ntangire. Igihekane pfa. Dufatanye gusubiramo twese igihekane pfa. Ngaho gisubiremo wenyine. Mureke none dukore umwitozo wo gushaka amagambo arimo igihekane pfa. Buri wese n'undi nashaka amagambo arimo igihekane pfa. Ashobora kuba kandi amazina y'ibintu bibari iruhande cyangwa se n'amazina y'abantu. Ngaho rero ubwira umuntu mukuru muri kumwe ayo magambo utekereje. Murakoze cyane. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane pfa harimo ipfupfu, ikinyabupfura, igipfuko n'ayandi. Ubu noneho tugiye gukina ka gakino kacu mumenyereye ko kuzamura ibikumwe no kubimanura. Ndajya mvuga ijambo nitonze numva harimo igihekane zwa cyangwa pfa, urazamura ibikumwe byawe. Niwumva kandi ijambo mvuze nta gihekane zwa cyangwa pfa kirimo, uramanura ibikumwe byawe. Reka duhere ku gihekane zwa. Kwiga Ikinyarwanda. Munkurikire mwumve ko mvuga ijambo rya mbere. Ijambo rya mbere ni ahazwe. Reka nsubiremo ahazwe. Ngaho nimurebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi. Ibikumwe byanyu mwabirebesheje he? Nizere ko mwabirebesheje hejuru kuko mu ijambo ahazwe harimo igihekane zwa. Mureke dukomeze n'ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni kubazwa. Reka nsubiremo kubazwa.
mwazamuye ibikumwe byanyu cyangwa mwabimanuye. Nizere ko mwazamuye ibikumwe byanyu hejuru, kuko mu ijambo kubazwa harimo igihekanezwa. Ijambo rikurikiyeho ni urura. Reka nsubiremo, urura. None sabana, ibikumwe byanyu mwabirebesheje he? Nizere ko mwabirebesheje hasi, kuko ijambo rura nta gihekanezwa kirimo. Murakoze cyane. Mureke dukomeza agakino kacu ku gihekane pfa. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri. Nubundi ndajya mvuga ijambo nimwumva ririmo igihekane pfa, murebeshe ibikumwe byanyu hejuru. Nimwumva kandi nta gihekane pfa kirimo, murarebeshe ibikumwe byanyu hasi. Mu nkurikira uko mvuga iri jambo. Ipfupfu. Reka nsubiremo, ipfupfu. Nizere ko mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru, kuko ijambo ipfupfu harimo igihekane pfa. Ijambo rikurikiyeho ni amapfa. Reka nsubiremo, amapfa. None sabana, ibikumwe byanyu mwabirebesheje he? Nizere ko mwese mwabirebesheje hejuru, kuko ijambo amapfa harimo igihekane pfa. Ijambo rya nyuma ni umuti. Reka nsubiremo, umuti. Ibikumwe byanyu mwabirebesheje hasi? Nibyo koko, kuko mu ijambo umuti nta gihekane pfa kirimo. Murakoze cyane. Dukurikijeho umwitozo wo kwandika ibihekanezwa na pfa. Nizere ko buri wese yibuka ko igihekanezwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo za n'ingombajwi wa. Naho igihekane pfa kigizwe n'ingombajwi pa iri kumwe n'ingombajwi fa. Si byose? Ndifuza ko noneho buri wese afata agakayike cyangwa urupapuro n'ikaramu. Noneho ku murongo wa mbere utambitse, yandika igihekanezwa inshuro eshanu. Naho ku murongo wa kabiri, yandika igihekane pfa inshuro eshanu. Reka mbashyiremo aka karirimbo mu gihe murimo gukora umwitozo wo kwandika. Some. Byiza cyane. Nizere ko mwarangije. Ngaho rero nimwereke umuntu mukuru muri kumwe barebere ko mwabikoze neza. Ku bafite ibitabo by'umunyeshuri by'umwaka wa kabiri, muze kureba ku rupapuro rwa 84 niba igihekane pfa mwacyanditse neza. Mwongere kandi mureke ku rupapuro rwa 87 murebe niba igihekanezwa mwacyanditse neza. Byiza cyane. Mwakoze cyane gukora umwitozo wo kwandika ibihekane pfa nazwa. Ubu noneho rero tugiye kwandika amagambo arimo ibihekane pfa nazwa. Turaza kubikora dute rero? Ndajya mvuga ijambo inshuro eshatu, noneho nimvuga ngo ngaho nimwandike, buri wese ahita ryandika. Ijambo rya mbere ni gukuzwa. Reka nsubiremo, gukuzwa. Nanone, gukuzwa. Ngaho nimwandike.
Ijambo rya kabiri ni kuvuzwa. Reka nsubiremo kuvuzwa. Nanone kuvuzwa. Ngaho nimwandike. Ijambo rya gatatu ni gutizwa. Reka nsubiremo gutizwa. Nanone gutizwa. Ngaho nimwandike. Ubu noneho mugiye kwandika amagambo arimo igihekane pfa. Ijambo rya mbere ni ipfupfu. Reka nsubiremo ipfupfu. Nanone ipfupfu. Ngaho nimwandike. Ijambo rya kabiri ni ikinyabupfura. Reka nsubiremo ikinyabupfura. Nanone ikinyabupfura. Ngaho nimwandike. Ijambo rya gatatu ni amapfa. Reka nsubiremo amapfa. Nanone amapfa. Ngaho nimwandike. Ngaho rero nimusomera ayo magambo mwanditse umuntu mukuru muri kumwe, kandi muyasome muyakoraho. Muze kureba mu bitabo byanyu ku rupapuro rwa 84 n'urupapuro rwa 87 murebe ko ayo magambo mwayanditse neza. Umuntu mukuru wundi muri kumwe yagufasha kureba niba wabikoze neza hanyuma akagukosora. Babyeyi, nimwibuka ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda kanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abana, nizere ko iri somo tumaze kwiga ryabashimishije. Dutega amatwi umukoro. Mukomeze rero mutekereza andi magambo arimo ibihekanezwa na pfa, muyandike nyuma yari no somo. Ayo magambo mwanditse muzi kwereka abantu bakuru muri kumwe kugira ngo babakosore. Ku bafite ibitabo, hari indi myitozo iri ku rupapuro rwa 84 kugeza ku rupapuro rwa 87. Nayo mugerageze kuyikora. Mbifurije amahirwe masa. Babyeyi namwe, turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Mwakoze cyane kubana natwe. Nimumfashe dushimire imisefu n'urubuga rwa YouTube rwitwa Abana Twige. Batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvishe muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rwa cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubu.
urubuga nsome.